On the Nation Sound tena, aka n'akandi gaturutse kuri edisiyo Visit Ruba, twongera tukimanukira. Mambo vipi? Nkababwira ngo agasobanuye twakazanye mu Rubaya, ariko muracyari gutinya muri mu byanyu mwasamye. Buriya abantu usanga bafite amafaranga ngo ariko yabona ayo kunywa amandare, ugasanga umusore muzima w'imyaka arataranuje, ariko ngo akunda indazi. Icyo nicyo kintu naje gusanga mu Banyarubaya. Aka ni akamo ka Gloria Bashe, aho baravuga ngo tuzagwa, ariko turacyari ku isonga. Maneno ya batu nanjo calcul ya mubare. Ati kandi ibigambo by'abantu nizo mibare mibi tuba dutera. Mwanyana panaka nanjo mwana nyanganya. Aho uti kandi ujya muntu ukora mu mufuka agatangana, niwe uba ufite icyo bakwaka, apana bajya abantu usanga ugasanga ibyumweru 2 ni umukene, arasamye, nta kibango yigomba. Ekeya, aka karimo reka tugature umukwaferi uzi kogosha kurusha abandi mu Rubaya. Ubundi salon yacu iba hariya mu Rubaya, hano mu rond-point, uvuye ku kiraro kiga Kihembe cyangwa se ugiye kuhagera, iyo tuba twibereye mu rond-point dutwika hagashya koko, ari imbere yo ku matora, niyo buno turi gukorera, niyo tutwikira. Uti nta mpamvu yo kugira ngo iby'isi bikurize cyangwa se bikubabaza, ko niko kazi kuzihereza kazakusumbura umutwe. Umukwaferi wacu bamwita Janvier. Uru ni umukwaferi Janvier, akaba atari yakwaregisitira mu gitabo cye nk'umukwaferi. Uba wasamye, dufite droit yo kukwirukana, ni gahunda. Hari umukwaferi umubwira uti ngo biteho kabogi deva, ukabona gushyizeho nkurikira nkwasi, none ugasanga ubu salon buri aho, amasazi, ukavuga none iyi salon bayubatse ku wese? Ayo. Ariko Mana yanjye, ubundi hari umukwaferi ubona gusa wamukubita n'amaso ukavuga uti uyu nguyu agiye kuwunyogosha hashe koko. Na ba bakobwa usanga imisatsi yabo iri fosikere, twe tuyikora ikanyoroka. Twazanye n'umuti wo gukuraho uruhara. Ugasanga uri umusore w'imyaka 15, ariko uruhara rugeze mu mugongo, turi kukogosha tukagusigiraho karuparadawa, ugahita usubira kwibera ijene, hagashya koko. Ubundi amamashini yacu, hari igihe usanga abakwaferi bafite amamashini atera uruhara, ariko twayaca akuraho uruhara. Janvier yakubwira uti yakoranye none uyu munsi na King Boy, agasobanuye ni mu Rubaya. The Victor Entertainment ku isonga. Ama edisiyo mw'iyi minsi, ama edisiyo, hari edisiyo isigaye ihagarikiye ayandi ma edisiyo mu Rubaya we. Abafatira filime kuri edisiyo Visit Rubaya kano.